Ndi Papa Sava. Ibi 600 se ni ibyiki? Ni ibyo mwari mwakoreye mu gihe kingana gute? Ubwo byari mu mezi 3. Ariyo nyungu yaje? Mu mezi 3? Nyine niyo twari twakoreye. Mwanaranguye byose? Twanaranguye byose. Nayo yose nayo murabimeze. Nyine ubwo nibyo tuba twagiye turangura tugacuruza, tugakora inventaire mu gitondo, tukarangura tugacuruza nyine. Noneho aya madeni y'abadigidigi n'abandi ariko barishyuye inyuma, uri buze kubibonamo kuri total. Digidigi yarishyuye? Yarishyuye na Ndimbati yarishyuye. Na wa muyobozi ngo niba yitwa Teresifori. Yarishyuye Teresifori. Burya Teresifori ntafata menshi nuko akunda kamanya. Ubuse Ndimbati 150,000 yarabibonye. Yarishyuye ariko. Ese ntafite ibiraka? Dore ubundi aho biri. Ubwo ni ukuvuga aho bihera, aho bigira naho 800,000. Ubu moye 800,000 ni biki se? Ni nyine kubijyanye n'ibinyobwa. Ubu turi mu gihombo cy'800,000. Aya mafaranga 800,000 ni igihombo mwagize yo mu bunyobwa, yo mu kabari. Ibinyobwa ariko gusa. Icyokezo biri ukwabyo. Aya nayo mu binyobwa gusa atarimo icyokezo. Mpereza icyokezo. Icyokezo ni iki? Tuguteranyiriza. Ni aho ni ihene twazanye, noneho iza gukonja cyane kubera abakiriya bari babuze. Ntimwayikoreye isa naho imazemo igihe. Mwayishyize hehe? Urumva nta kundi byagenda, ni ugutaba nyine, ni ugutaba. N'ibi byose aho naho nuko twaranguraga tukagira kwa kundi mubwira dukore inventaire, ni ibihe byaraye, ni ibihe turanguye mu gitondo, aho ubona bya sereri byose na za ntuza na za teye na za nanzi. Nyine icyokezo nyine ni mwe turuwasa. Icyokezo? Urumva nk'iyo hene niba twaratabye nyine, ubwo hari dufite igihombo cya mwe turuwasa, twahombye 300 ku cyokezo. Ibyo kunywa mwahombye 800,000, mu cyokezo muhomba 300,000. Erega uri kubyikiriza. Ubwo se urumva ibyo bintu bishimishije? Ariko siko ariko ubucuruzi bugenda nyine. Ubuse mu buzima wari wabaho n'urwaye. Mu gihe tumaze dushinze akabari nta gihe na kimwe turunguka nibura ngo oya, amaroge yarungutse, amaroge yarungutse. Ntabwo yahombye. Yarungutse, barararana cyane, barararana. Amaroge yarungutse. Ko amaroge twungutse 510,000. 510 rwose, abantu barararana pe. Kandi hari n'abaryama ku manywa bagahita bikomereza akazi. Rwose. Amarogi yungutse 510,000. Sibyo? Ibyo kunywa twahombye 800, ubwo kongeraho 300 ni 1,100,000. Ni 100. Dukuyemo 510, ubwo ni 590,000 twaba dusigaranye by'igihombo. Ubwo mu 590,000 by'igihombo twaba dufite, ndatekereza yuko uruhare runini rwo kugira ngo dombe amafaranga na gutya n'abakozi. Kuko hari amakosa bagenda bakoramo, ariko hari ukuntu ngenda mbacyaha nkabacyaha. Njya mbibona nk'iyo mu mafirigo harimo imboga ziri gupfiramo kandi bagomba kuzikoresha, ni ukuvuga ngo abakozi icyo gihe mpita ntonganya hatungiye ubu mutunganyije, ariko ntabwo biba bigarutse, sibyo? Niho hahandi haturuka cya gihombo. Ubwo rero njyewe ikintu numva twakora, twajya inama, kuko aka kabari ni akacu, tugashaka uko twongera tukakazahura, sibyo? Reka twirukane abakozi. Oya nanone mama Sava, banza unyumve nyine, wumve igitekerezo cyawe. Oya, ariko nawe igitekerezo kirimo kwirukana abakozi se uzakore uzari wazana amarobo nyine, banza wumve, banza wumve njyewe igitekerezo mfite, sibyo? Reka twirukane abakozi, njye nawe tuba turi aha ngaha, sibyo? Akabari tugakoremo, nitugira abakiriya benshi ariko tuzajya duhamagara Hatungi kandi nabwo tumwishyure ku munsi. Mama Sava, nimba abakozi bazibishye uzikotsa ubuye bwoko bw'inyama. Ariko se ntabwo nkubwiye yuko ibyo byo kotsa wese ntabwo wirwa unyiyemeraho kubizi? Ntabwo mfite amaraso yo kwirwa ku cyokezo. Nyine banza unyumve, ariko se wibirakarama, reka tubanze tubiganire. Ngaho mbwira vuba nyine. Njyewe ikintu ndi kukubwira, reka twirukane abakozi, sibyo? Amarogi nzajya mbikora nta kibazo, mbisase masase naramenye uko matunganya, nawe ukurikirana ibintu byo kurangura no guteka, turebe ko twakongera tukazahura akabari kacu. Noneho nyuma aba aribwo tuzatekereza ngo akabari kamaze kongera kugira imbaraga, twahamagara abakozi bakagaruka. Ahubwo se mama Sava, oya kwirukana abantu bari bamenyereye akazi, buriya hari n'ukuntu bamwe buriya abakiriya tubona ari abakozi baba bakuru, waretse ahubwo nk'abantu tumaranye igihe twizeranye, sibyo? Tukabahamagara bakaza hariya, bakaza nuko buriya babaye nk'abana mu rugo. Abana mu rugo? Noneho abana bo mu ruhe rugo? Bariya ni abakozi. Nanjye ndavuze ngo babaye nk'abana. Bariya ntabwo ari abana, bariya si Sava, bariya ni abakozi. Ariko si kwa wavuze ngo reka unyumve, njye navuze ngo nk'abana nk'abana mu, ntabwo navuze abana mu rugo. Noneho ahubwo tukababwira tuti akabari karahombye, none mutwihanganire dukore amezi 3 dukora nibakwe, muzamubibona aho bigeze. Amezi 3 mudahembwa, nitugumya guhomba cyangwa se kunguka make, muzahembwa ukwezi kumwe muri ayo. Gutyo gutyo. Ubwo se uratekereza ari uwuhe mukozi wakwemerera gukora amezi 3? Ariko abangaba bamenyereye hano kandi turaziranye. Wowe reka tubahamagare twibagaya. Bahamagare twumve. Manudi! Manudi! Bwira Veve na Hatungi muze hano. Karame, karame, agiye kubanza kongera. Karame. Bahereza ubanguke. Bahereza ubanguke. Ubwire Veve na Hatungi baze hano. Mubanguke kandi. Gira vuba. Urumva koko ntabwo wagaye abantu, erega hari nibwo ushobora gusanga urabona nka Veve uriya. Veve afite amafaranga. Siko ushobora no kubivuga gutyo wakumva business, kuko nta hantu aba ashaka kwihorera. Business iri guhomba akagushyirira amata, fata aya ngaya uzasubizemo se nka. None se ubonye aya Veve? Mwicara patron. Mama dari. Araje gutanga komande y'ibyo. Aragiye kwakira. Wafunze igikoni se? Wafunze igikoni? Oya tutanabitinda wenda akagira. Maze kubimenyera mba negetseho. Hanyuma ntabwo tugiye no kubatindira, hatagira ubahamagara ngo mwatindanye komande ukabona bibaye ibibazo. Nyine superviseur ushinzwe gusupervisa arasupervije ibintu byose, byaba ibiribwa n'ibinyobwa, uri kunyumva? Noneho asanga twarahombye, tutababeshye kugenzura imikorere y'aka kabari. Ararebye asanga wowe mu gikoni hariya n'ibyo wotsa n'iki wahombye 300,000. Arebye mu 300,000. Arebye mu byo kunywa asanga mwebwe mwahombye 800,000. Rogi Rogi twungutse 510,000. Ni ukuvuga ngo turabaze dusanga turi mu gihombo cy'ibihumbi 500. Ariko rogi yinjije. Ariko urumva nta kirimo kuvanamo nacyo. Uraseka inzoga zarashize. Inzoga? Kubw'iyo mpamvu mubanza munyumva, ariko kubw'iyo mpamvu We yavugaga ati bo mube mutashye tube tukikorera. Reka njyewe mbyivugire ndi kumva uri kubivuga nabi. Njyewe igitekerezo naringize murabona yuko akabari kahombye, sibyo? Niba tugezeho dushobora kubura amafaranga yo kugura ihene yo gucuruza nuko kahombye. Murabizi neza yuko mumaze iminsi mudahembwa, sibyo? Tube turetse mwe mugiye mu rugo njye na Papa Sava tube tukikorera. Nindi kuvuga mwese uko muri batatu. Noneho njye na Papa Sava tube tukikorera, amafaranga natangira kugaruka, urumva? Tugende tubahamagara umwe umwe tuvuge ngo dukeneye Veve wo kuza guseriva abakiriya, dukeneye Hatungi yo mu gikoni, dukeneye na Manu wo kwakira abakiriya, sibyo? None se mabuja ubwo urumva nge sina mbigendemo gute kandi uvuga ko rogi rero nge nari muhaye igitekerezo rogi surumva itarungutse. Ntabwo abantu tumaranye igihe babura umuntu bakira, sibyo? Ndavuga mwebwe twakoranaga ntimwabaye nk'abana mu rugo. Ndavuga ni ntabwo dukwiye kubirukana. Ariko Papa Sava noneho ndavuga ni nibyo rwose, ahubwo reka tubabwire uko ikibazo kimeze mu cyumve. Noneho nari mubwiye nawe dukore tuzi ko tumushyiramo ingufu nayo twahombye akagaruka. Mugakora mushyiramo ingufu amezi 3 mudahembwa, noneho tukareba uko bimeze. Twa turi kunguka ku kigero cyo hejuru tukabyigaho. Navuga ni rwose mwabyumva kuko mwabaye nk'abana mu rugo. Ako Papa Sava njyewe icyo navuze ni uko bagomba gutaha. Ariko se we uretse ibyo ntabwo ari byo tubahamagariye. Yego Papa Sava murakoze rwose, ibyo mutubwiye turabyumvise, ariko ngewe mbere nabanza nkisegura kuko icyo gihombo cyo muri icyo kizu nge ndumva nta kibazo ngifite kuko nta hantu mpurira na bodokomani ngendotsa bakishyuza, ariko nyine ubwo niba twarahombye ubwo ni muri rusange. Ariko none icyo nshaka kuvuga Papa Sava amezi 3 umuntu adahembwa koko, ibaze njyewe umugabo uditasiye namaze iminsi abyaye umwana akeneye kwitabwaho na nyina. Heba mituweli sindaratanga mituweli, ibyo kumva ngo ejo heza ibyo ni amafaranga, ukumva ngo abanyerondo ngo umutekano ibyo byose ni amafaranga nayo nkeneye kubaho. Ese ukwezi gushize ni wahembwe? Ahembwe se amafaranga y'iki gihe kuzi ko ibintu byahenze. Ahubwo ngewe igitekerezo nari mfite cyiza, inama ngewe nabanka igitekerezo nk'umuntu w'umugabo, sibyo? Rwose ni inama rwose ntabwo ari inama inagura indushyi. Gusa wowe wanditse uri kumvuga ikibazo. Jewe cyo nagira ngo mukore. Ntabwo wumvise amezi. Ariko se wabaye wowe wabayiritse. Yego Papa Sava aho kugira ngo abantu babacishemo ijisho mwakwihanganya kugira ngo abantu babone muri kokora, nubwo wenda twahombye nta kuntu mwagira gutya wenda mugafata wenda mu mashambure nkangahe mukavanamo nk'ibitanda nka bingahe n'amatora mukagurisha, mugafata n'iziriya nzugi nziza cyane mukagurisha mugashyiramo iz'ibiti. Ega hari n'igihe umuntu yubaka inzu yabura urugi agatambikamo amatafari akajya mu nzu akaryama. Izi ntebe twicayemo n'imeza mubigurishije ntabwo mwashora tugakomeza tugakora. Igitekerezo cyanjye cyari icyo ngicyo. Boss nanjye rwose nanjye mfite ikibazo rwose. Buriya Simoni nta kazi agira na Nyiragitariro, amafaranga yaha niyo yatugaga rwose urugo nanjye nkasa neza. Mabuja rwose mumbabarire tugume mu kazi. Nimuguma mu kazi se mudahembwa byo muraba mugumyemo mukoramo iki? Wenda twajya tubona tipu. Tipu? Ubu se wabonye zingaho uyu munsi? Ako sinjye mwamaye ijambo. Yego nawe vuga ijambo ryawe. Igihe n'abantu bavuga kumva baravuga ubwo amezi 3 muri kwiyumva ariko. Ubundi mwasobanura aho amafaranga yagiye nge ko notsi nyamara. Ibyo ndaho yajya nge n'ibindeba ninjye bahaye ijambo. Wese ubyumva ute? Hatungi ceceka. Wese notsi amafaranga. Twabyumvise wowe urabyumva. Hatungi nabanza avuge nasoza nanjye ijambo. Vuga. None se. None ubwo ninde twebwe ngiye seriva amafaranga ubwo nyine niba twarahombye ngiye mfite ikibazo ahubwo kimwe mfite. Nese patro ntabwo ejo bundi tunari ndimo ko ngiye mfite urukiko. Ntabwo nabikubwiye. None se niba urufite. None se ntabwo mwubatse ni mwabyaye. Kuki se mwumva ko ngiye naza ngafata amezi 3 yose nkakobokera ubuntu ku mezi 3 yose? Wahagurutse se ukagenda sibyo turi kuvuga. Niba unaniwe kwihangana amezi 3. None se ubundi ngo singenda. Genda. Urumva naza 1 mois, 2 mois, 3 mois ndimo nkorera ubuntu. Ubwo sibyo iyo myaka ubwo se twavuze twajya twazayabishyura uko ibintu bigenda biza. Ese wowe ko numva ubingi. None se tuzajya twambara iki twisiga iki? Urumva? Ngiye n'umwanzuro ndejana wafashe muzayihore. Okay. Mama Sava nimwavuze ko rogi yungutse se? Dore haro liste y'indaya, urumva? Uzaze ukomeze ucuruze nyine izo ukomeze ucuruze indaya mu barya bose. Fata ujye guseriva na bari mubishyuza cyangwa bareke. Nge amezi 3 urayumva ngiye nikeza mfundura icupa banuka umbwira ngo ndi ikigoryi ugira gute ngo amezi 3 ngenze nkorera ubuntu gutese. Wenda bose mugabanya amafaranga. Cyakoze reka mbabwize ukuri. Mukure umushahara wawe. Muhombye bubwa buginga buturi. Wowe waretse gutuka bo. Siga iyo taburiya hano. Shira iyo taburiya hano. Ubundi si umwanda uvuga ko nawujyana ariko ujyana. Shira iyo taburiya hano. Ubundi nukiri mabujwe. Manu nzongera mbona ubwo buzuru bwawe uzunguza ubwo bubuno bwawe. Yese ryo ubutumbutumbu uzabwire hatujye ryo ubutumbutumbu. Amezi 3 ari kurumva icyayi cyo. Gabanya amagambo ugende. Ngo nze nkorera ubuntu. Aho kuki mwatubonye mwatfata mukabagira nk'ibigoryi. Amezi 3 yewe. Uko wirata wakubeshya ugakora kuri mabuja noneho ukambura. Ende wowe wagira ariko se niba ugenda genda. Ubu se uracyari ni mabuja. Genda rero. Mumi cyatandukanye mu mwari. Genda nyine. Cyatana sinagaruje umukiriya. 500 se wahombye 800 hari n'igihumbi uzanye mu uraburana n'icyatanu cy'umukozi. Nimba ari kwemeza none se ari bigiye gufata igikoko muri firigo none kuza kutaza. Si wafunze igikoni? Nafunze mu. Kihorere cyohowe. Wowe bite byawe? Ntabwo nanze kukubabarira Veve. Jewe ntabwo nanze kukubabarira, navuze nti mugende ibintu nibyoroha tuzabahamagara. Ntabwo twanze abakozi kuko ntabwo twikorera mu kabari. Sibyo? Sibyo. Buretse nawe ikibazo cyawe daje nkige, sibyo? Wowe banza wumve ikibazo dufite, sibyo? Veve uzansaba amafaranga 1000 nyabure nitwa kundi nyoko buja nzaba nkitwa nyoko buja. Ubu uzagisaba umugabo wanjye kibure azaba kitwa sobuja. Ariko ko twirukana so ntabwo tubirukanye, turabwiye ngo mwihangane mwe mugiye mu rugo dushakisha amafaranga dushakisha ubushobozi twongere tubahamagare. Sibyo? Mama sava. Rwose mba kubeshya ni ikosa, singiye kwirarira, singiye gukora amezi 3 naye siga nawe itaburiya hariya ugenda. Ndayisiga rwose. Siga itaburiya. Reka jewe metere tami hatungi. Wahaze hatungi mwene. Mpuza nanjye. Kuri ka kabari ko kwa Gerard bashakaga umukozi ubwo. Oya nta kibazo bagira. Ariko namwe rero rwose muronkoye. Sibyo? Kandi warakoze rata uri n'umwana mwiza ugira n'ikinyabupfura. Reka abagabo wagira ngo ntabwo ariko muroko. Shyira hano nyine, shyira hano iyo taburiya. Nayisiga ubundi mwintwara n'undi ibingi bimaze iki? Nyine shyira aha. Hariyo wahashye se? Zana niyo ngofero. Bimaze iki se wajyaga kubisiramuza? Urabura genda. Genda ajya gushaka ahandi. Ntabwo rwose nabasuza. Ariko muranengushye kabisa. Koze murasebye. Ndebera abo umbwira ngo babaye nk'umuryango. Ubu yabaye nk'umuryango akakujugunyira iplato umuhembye hafi imyaka 2. Nta mukozi ujya umuryango ujya umenya umukozi ahora ari umukozi. Ugaruwe n'iki se wowe? Babyeyi, ndagiye ngeze aho ndiyumvira ntekereza wa mugani uvuga ngo imfura muragendana ntigusige, mwasangira ntigucure, yagira ikibazo ukayitabara, yagera mu bihe bikomeye ukabana nayo. Nemeye kugaruka no kwihanganira. Ntiwumva rata, ntiwumva se, ntiwumva kuko nta bapfira gushira nyine. Papa sava. Aho papa sava uzi ko ari njye ngira ngo utekereza nk'abantu bakuru, nakuvuga nk'ibitekerezo. Hatungi urabona garuwe n'iki hano? Hatungi ufite urugo, Hatungi ufite didasiyene n'abana 4, agaruwe n'iki gukorera buno mezi 3? Uragiye usanga imitwe yose itaha iwawe, udutumbutumbu ni wowe dutahana, reka amabyariro n'ayawe, imifupa yose itaha iwawe, utireka nsubireyo nongere ngire ijigo nongere ngire. Hatu uribuka ukuntu waje umeze wowe? Urabyibuka ukuntu waje ubira icyuya wowe? Ariko kuva watangira kurya inyama zo kwa papa sava uruhara rwaraje, usigaye ugaragara uri umuntu ufite ibiro nk'iby'abantu. Sava waretse gucyurira umuntu. Watekereje ko nyine ubu ngubu ni nka bya bindi bavuga bati umuntu yataye miliyoni agiye kwiyahura atoragura igiceri cy'ifaranga rimwe, aravuga ati biriko biraza. Ibiki biriko biraza? Uwa mbere wakotsa araje. Aho washimiye icyo ugiye kumucyurira. Papa Sava ntago ari ukumucyurira, nta zindi mpuhwe hatunge zimuzanye. Ejo uzarangura ihene 80,000 uburemo n'20,000 ukuramo. Urumva? Ese so uzaba ushinzwe bodo komande? Bodo komande ni iki? Ashatse yaguhombye umuntu ukora mu gikoni, ashatse yaguhombye cyangwa akakungura. Impamo y'Imana. Ubu se wagiye guhomba atari wowe wakira amafaranga? Umugore we sinzi. Soni. Erega ubwo uriyumvire ngo wumva uriyumviriye wumva waza here amezi 3 se n'iki kizakwishyura ishuri ry'abana? Nkukorera ikindi cyayi cy'ikawa se ko mbona icyo kigiye kugushirana. Ariko wamugane da ubundi se ndabwira uyu nguyu wowe gati kibundi iyo wirwa unywa icyayi cy'ikawa Papa Sava ikawa igura angahe? Nese mere nk'abayihinga batamenya no kwihumura. Urabyutse mu gitondo hatu nkorera amajya 6 nimugoroba 6 se mfite indi nganite. Ibyo se ni ubwa mbere mbibonye muri aya makara. Ngendenze 3. 3 ya buri gitondo. Mfite igunira nk'urwo ruda rwawe jyewe. Ni uruda rwanjye ariko ntago hajyamo ibyo twagakwiye gucuruza. Urumva? Nta soni. Uraje ngo nzanye n'umushyitsi ngo ntabwo ashobora gukurara atari inyama. Nk'ibyo bintu mwumva kuko mwumva ko muzakora business mwirwa mwirohamo n'ibyo mukwiye gucuruza. Akasuka umuntu inzara yamwica cyangwa akarya nabi kandi ngiye ko naraza kukubwira ngo nyekereza burushete 3 nanjye nzirye. Nuko nyamara ko twashoye amafaranga muri business. Papa Sava twabitekereje. Kinga iyo toilette hatuta. Turana aho kugira ngo ukansuzuguriremo. Ahubwo se ujugura ingufuri nshyashya. Papa Sava turagafunga nitwe twayashoye. Mama Sava nakoresha salade y'ibitunguru nyinshi cyane no mpamvu ibitunguru akuburaye. Nibe nanjye ni ibitunguru. Arayikunda. Nibe nanjye ni ibitunguru muri aya magi se nta bitunguru ushyiramo. Reba ikawa ya mu humeka biva. Asoni. Wagira ngo se sirifire yo muri ibyo bitunguru nawe n'amagi. Arubiyobewe se. Amagi se amagi arenza y'urya. Seba. Asoni. Isoni nawe. Imishito yashize ni hene. Uhombeje akabari miliyoni n'amafaranga. Hanyuma tugifite muri firigo. Cacakaho nawe.